Twumvikane. Imana yadutumyeho abantu bayo, ibyo mwabakoreye murabizi. Avugaga abarimu turi ku ishuri, amasomo meza. Mu ishuri tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu ishuri rya none, nyuma twigane nkubwire ku kwizera ndetse no kwemera ko uretse Umuremyi wawe nta wundi ugufiteho ubushobozi, kandi tunigire hamwe isomo ryo kutabanira n'aba badukikije. Mbanira neza nkubanire neza, ndeka kugutega imitego nawe bibuko, kandi nibyo byiza bikwiye. Nyemerera twigane, unkundire tugendane. Kwizera birarema, icyizere ni urufunguzo rwa byinshi wageraho. Ntuzigere rero ubura icyizere mu mibereho yawe. Nyuma y'ibyo, uzemere kandi ushikame ku ihame rivuga ko nta wagira icyo agutwara keretse icyo Uwakuremye yashatse. Ibi byose ariko bizagendane no kubaha ndetse no gukorera Umuremyi wawe. N'iyi isi yose yaterana ngo igire icyo ikumarira, ntacyo yakumarira keretse icyo Imana yashatse, kandi n'iyi isi yose yaterana ngo igire icyo igutwara, ntacyo yagutwara keretse icyo Imana yashatse. Ibi nabyo bijyana no kwemera ndetse no kwiringira. Ntukabure ibyiringiro. Si ibyo gusa ariko, ntukabanire abagukikije nabi, ntukirirwe ushaka inenge za bagenzi bawe ugamije kubasenya. Ntugatege imitego abantu, kuko Umunyarwanda we yaravuze ngo umutego mutindi ushibuka nyirawo akihibereye. Arangije kandi ntiyarekera, ahubwo yita umwana we Ntakirutimana, Harindimana, Hakizimana. Ntiyageze aho ngo arekere aho, ahubwo yongeyeho ko baca akobo igaca akanzu. Simvuga ibyo mvuga nivanga nshaka kuvangura ibyo ntavanze. Turi mu ishuri, ishuri ryampaye inganzo gato cyane. Umva iyi nkuru, unyemere twigane kandi tugendane. Iyi nkuru igaragaza urugero rw'umugore wabanaga n'umugabo, umugore agerageza gutinya Imana, umugore akunda gusenga, ariko umugabo adatinya Imana, yewe atanakunda gusenga. Maze umunsi umwe umugabo afata umwanzuro w'uko atazongera kubana n'umugore we, ariko agashaka impamvu ifatika iri butume batandukana akayibura. Kubera ko umugore we yari intakemwa, nta kosa ryamurangwagaho, yahoraga ari gusenga kandi akanuzuza inshingano zose zo mu rugo. Umugabo agahora amushakaho ikosa akaribura, kenshi cyane akibaza ati: "Uyu mugore nzamubonaho ikosa nte ngo dutandukane?" Biramuyobera burundu. Nuko umugabo bimaze kumuyobera, yigira inama, afata amafaranga ayashyira mu gipfunyika kimeze nk'isashi, nuko ahamagara umugore we. Umugore we ntiyaranazi ko umugabo afite umugambi wo kumwirukana, iwe iteka yakoraga inshingano ze neza. Nuko umugabo amuha cya gipfunyika cy'amafaranga menshi rwose, ati: "Genda uyambikire, igihe nzayakwakira uzayansubize." Umugore arayafata maze aragenda arayabika. Nuko amaze kuyabika, umugabo amuca inyuma ajya kuyamwiba. Umugabo amafaranga ntiyanayabitse, ahubwo yaragiye ajya kuyajugunya mu nyanja. Mana we! Kugeza aka kanya urumva ko umugore yari bwirukanwe mu maherere, kuko aya mafaranga ubwo umugabo azayamwaka nayabura azamwirukana. Nuko amafaranga ageze mu nyanja, ifi irazimira cya gipfunyika cy'amafaranga. Urumva ko biri gukomera, amafaranga ari kujya kure hashoboka. Umugore amaherere niyo agiye kuzira. Abasenga bo baravuga ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana, kandi ngo nigira nkabo. Nuko ifi imaze kumera ayo mafaranga, umurobyi aza kuroba, aroba amafi menshi, ndetse na ya yindi yamize amafaranga arayiroba. Umugabo ahari aho akomeza kwizubaza, avuga ati: "Uyu munsi umugore ndamwirukana." Nuko umugabo agiye gutaha aca ku isoko agura ifi, atereka muhahire nze kumwirukana neza, atanakeka ko namwangaga. Nuko ku isoko mu kugura ifi yaguze imwe yamize ya mafaranga. Nuko arayijyana mu rugo, abwira umugore ati: "Tunganya ino samaki tuyirye." Umugore arishima, aramubwira ati: "Imana iguhe umugisha." Umugabo niko yakomezaga kwijijisha nk'aho nta cyabaye. Nuko arongera aragenda ngo agaruke bihiye, noneho ahita amwirukana. Kugeza icyo gihe umugore yari ataramenya ko amafaranga bamubikije atagihari. Nuko umugore ifi arayiharura, arayitunganya neza, maze mu nda yayo ayibaza abonamo igipfunyika cy'amafaranga. Arebye neza abona ni ya yandi yabikijwe. Nuko arirukanka ajya kureba hahandi yayabitse, asanga ntayahari. Umugore n'umutima w'igihunga yibaza ibyo bibaye, biramuyobera. Akareba ifi akabona ntaho bayibaze ngo bayashyiremo, nuko biramurenga. Ariko ya mafaranga arayafata, aragenda ayabika ahandi. Ubundi ifi arayiteka irashya. Umugabo araza bararya. Nuko bamaze kurya, umugabo abwira umugore ati: "Genda uzanire ya mafaranga yanjye nakubikije." Umugore aramubwira ati: "Mugabo wanjye, reka mbanze nsenge nanashimira Imana ko wamahiye neza." Umugabo ati: "Nzanira amafaranga, nicyo nshaka." Undi aramubwira ati: "Waretse tugashima Imana?" Umugabo ati: "Shima ibyo ushima." Nuko maze umugore aragenda arasenga, nuko abwira Imana ati: "Umugabo wanjye ntabwo anyifuriza ineza, none Mana, mfasha mushyikirize ibyo yambikije neza, kuko nawe wabikikije ntazi aho bivanye, kandi aho byari byarajyanywe sinzi n'uwabihajyanye." Umugore aragenda afata amafaranga, naho umugabo aho yicaye aho yiteguye kumwirukana akiyabura. Mu gihe agitekereza ibyo, umugore abazanye ya mafaranga arayamuhereza, ariko umugabo ahita agira ubwoba yanga kuyafata, kuko ntiyumvaga amafaranga yajugunye mu nyanja uburyo agarutse. Nuko abwira umugore ati: "Yahambure turebe." Umugore arayahambura, arayabara, asanga yuzuye. Umugabo ati: "Ayo mafaranga uyakuye he, wa mugore we?" Umugore ati: "Nyakuye aho nari nayabitse." Umugabo ntiyabyumva, kwa kudaca bugufi atangira kwita umugore w'umurozi. Umugore ati: "Oya, sindi umurozi, ahubwo kutangara, ikibazo ufite ni ikihe, ko wambikije amafaranga nkaba nyaguhaye?" Umugabo ati: "Mbabarira umbwira aho ayo mafaranga wayakuye." Umugore nawe ati: "Ahubwo mbwira aho wari warayajyanye, kuko Imana yayangaruriye, kuko mpora nyisenga." Umugabo ati: "Imana gute?" Umudamu ati: "Ntubona se katose?" Umugabo ati: "Nayataye mu nyanja, none yaje ate?" Umudamu ati: "Amafaranga wataye mu nyanja, Imana iyashyira mu nda y'ifi, maze iyo fi urayigura nyasangamo, ngahakira amafaranga yawe." Umugabo ati: "Noneho ngandukiye Imana, kandi umbabarire, simvuga ibyo mvuga nivanga nshaka kuvangura ibyo ntavanze. Turi mu ishuri, ishuri ryampaye inganzo, inganzo imishuri. Tubanire neza abandi, tubanire neza abadukikije. Mu ishuri tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora."